Kazi keza. Aragiye se? Iyi aragiye. Azagaruka ryari? Ariko nta nabyo warancanze. Akagiye. Reka reka, ntabyigeze ambwira. Ashobora kumara nk'iminsi 2. Byose ya gahunda. Hagiye gahunda. Gahunda nyine, ya gahunda nakubwiye cya gihe tuva kwa mama Musa. Koma. Kwa mama Titi. Numvaga ari iby'ubwana. Umwana ufite umutwe ungana gutya, umwana ufite umutwe ungana gutya. Nese nk'ibyo nashaka kumbwira ko uri sérieux? Mama bébé, nawe mama bébé, nzakubwire ni mama bébé, mama bébé, nzakubwire ni ko buri munsi nkubwira ikintu ntushaka, buri munsi just one more. Ukora iki? Mama bébé. Jya umenya kuri umwana, kandi sinshaka uzajya ukomeza kumenyera. Mama bébé, umugabo arimo arapfa, ndimo ndapfa, mama bébé. Ntukamenyere, Akumana urumva? yanjye we. Ntukamenyere. Yewe batayoboka byara kumwana katese. Kandi nzakureka kuri mukuru wawe. We mama bébé, ni uko Imana yarabereye igiye kukurema disi. Najya wumva nkubwire, wumva nkubwire. Ntudahinduka. Mama bébé Ufite wanjye ibibazo. we, mana we, reba tayi. Bashaka kuzameza ibibazo. Mana we, abagabo, umugabo arimo arapfa we, umugabo arimo arapfa. Umugabo arimo gupfa. This is fucking Utazakurwaza bwaki, mu minsi iri imbere nzabona ufite wevuze nk'iz'abana. Umuntu burwaza bwaki mba ndikubwira buri munsi, buri munsi. Ubundi ikidobya iyo ndi kunywa. Aha. Ubu nubwo buri wenda kubaza ni kunywa akantu ka mbere, tubiri, dutatu, none ureba icyitwa mubyimba cyuba wanyweye, reba mubyimba. Eh? Kandi Buri munsi. Kandi. Kandi ndakubwira ibi bintu bizatuma urwara. Kandi iyo ndi kunywa ukansakuriza bituma katamuka neza. Aha nijya ukamanura. Mukaba. Ndakubaza ni nijya ukamanura. Uwa 10 umbujije kugasunika. N'ejo hazaza uwa 11, n'ejo bundi 20, mpaka ku 100, mpaka urwaye bwaki, mpaka urwaye bwaki. Ubwo buntu buri kumwe. Ndakuyamye, ndakuyamye. Kankureke, hari igihe ngiye mba mbona rwose nkareba nk'umutwe wawe uri mu bwoko, wowe Imana yakuremye mu bwoko bw'imitwe isekeje. Uzi ko nyikubona neza ko ari ya mitwe y'iterabwoba bajya bavuga muri bwoko? Nyikubona bwa mbere neza neza winjiye muri iki gipangu uzanye na mushiki wawe, narebye umutwe ndavuga ati eh, naragahanga yawe. Nabijyanye. Ibi si inyambinywa, kuko ibi bintu bitera bwaki. Reba nk'uko umaze kumera. Uzagera uzinywe n'ubukene. Uzashiduka wabaye nk'abarabu. Si wowe w'inzobe, nucura mu musatsi uzahita uzana amawevuze nk'ay'abarabu. Ndakuyamye, ndakuyamye, kandi ejo. Ejo iki? Numvishije ibintu by'amapfunsi, by'amapfunsi, by'amapfunsi. Ibyo ninde wabikubwiye? Ninde ibyo wabikubwiye? Nkurikije ijwi numvise sha, rivuga ngo this is Ijwi ni nyengenyine urigira kariyo mubaza. This is fact. Ndakubaza nti ijwi ni nyengenyine urigira iryo jwi wumvise? Hari iyindi mpanga yawe ugira. Ni ibintu byo ari ndi ubwo ndakubaza aha tubisubireho, ari ndi nkubita? Sinzi uwagukubitaga, ariko nkurikije ijwi numvise. That is enough. That is enough, okay? Niba utarabonye umuntu umubita mu ruganda bagamba kimara. This is the fact, this is the fact, this is the fact. Indi wabivugaga. Niwe wabivuze. Benshi yanjye nari nagiye kuvoma, nari nagiye kuvoma. Ikigaragara cyo Taisez-vous, taisez-vous. Uzi ukuntu ameze? Buriya ni murumuna wawe. Ya, ndabyumva chérie, ariko byari bikwiye. Oya rega, ujya umenya ko na John ari Hari igihe nk'umusore. atangira kujya out, Oya. agatangira kutwinjirira. Njye ndamumenyereye, na John ari mu bantu badashobora no kuntesha umwanya Okay, we. ameze ate? Nabonye ko ari aho tu, gusa ni agasazi ukamenyere. Ubundi se wagiye ukabanza ukamureba? Nameruka bicaye hariya hanze, bari bari kumwe na mugenzi we n'ibisa byabo bidashira. Mbega hari musaza wanjye, hari murumuna wawe. Reka noneho mubaze numve ibyo nshaka kumubaza. Reka muhamagare numve. Yewe, muhamagara. Ariko nawe umwitwareho neza, ko mubonye atari akana keza. Oya, ibyo nabyo ni ikibazo kweri. Oya, reka muhamagare. I don't worry, njye nta kibazo, uriya ndamumenyereye. Urabona ninde ushobora kumuba? Ndakubaza ni ninde wambasha njyewe? Mukuru wawe. Mukuru wanjye. Yakubise mu ishigo simbyibuka, ariko icyankokije ko byumva n'amajwi wa producingaga. Najua. Ninde upfuye? Basi atariho ninde? Najua. Kandi nkurikije iryo jwi rya mukuru wawe agiye kongera gukuramo ibifusha. Uyi ninde kirangije none? Atakuja ubanza akandashizemo sha. Ngwino hano. Kandi ubwa mbere yagukuye amenyo sha, ndi kwinywera umuvinyu bakukura amenyo. Wajya ukamunyitabira. Ndumiwe koko, ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe.